ko yari guturuka. Ati: "Muraza kubona ishyano." None si ibyo nababwiraga? Murabona bitabaye? Ubundi kuki mudakora subscribe? Nyaboneka, mbabwira ko nimba ari ubwa mbere uje kubana natwe, nyaboneka kora subscribe cyangwa s'abonner. Nyaboneka, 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 kora subscribe cyangwa s'abonner kugira ngo turusheho kugenda duhuza ibintu, duhuza ibintu bigenda neza cyane tano kwa tano. Biraza kugenda bidufasha, ndetse bidufashe gusobanukirwa n'ibiri kubera ku rugamba. Tuvuye aho, izi connection tugakatinga izi connection. Uti gute? Njyago bino muze kubyumva, kandi biraza kuba ari ibintu bizima cyane. Izasarangwa dufashe umwanzuro wo gukura connection z'ikibuga cy'indege cyose cya Bujumbura, kubera ko bamaze kumenya ko izi drone cyangwa se izi drone ziri guparaninga ngo zirimbure abaturage bo mu mujyi wa Uvira. Nizo zonyine zishobora kurimbura abaturage bo mu mujyi wa Uvira, zigateza ikibazo, kuko buriya drone ahantu irashe, Mana nyagasani, irarasa ikanagushyingura. Suko irarasa winzi ikarimbura. Mwaragiye mubibona. Buriya ibaze ko ziriya ndege zirasa kurusha za BM21. Iriya ndege. Reka rero nongere nizere ko mumeze neza, bakunzi b'Urugendo Official. Ndabasuje kandi mbahaye ikaze muri iki gicamunsi cyangwa se muri aka kanya. Rero tugarutse twihuta cyane muri ya minota yacu mike cyane, kugira ngo mbageze amakuru yihutirwa muri aka kanya. Still turi ku itariki 27 z'ukwezi kwa 12 2025. Turimo kwerekeza ku musozo w'umwaka wacu. Reka nizere ko rero mu by'ukuri turi buze kuwusozanya amahoro, ndetse tukawutangirana amahoro. Ariko kandi ku bijyanye n'urugamba rwo ntabwo byoroshye n'aka na gato. Ku bijyanye no ku rugamba, ni urugamba, ni intambara, ni intambara. Nongere mbabwire ngo ni intambara. Ese ni intambara gute? Byagenze bite? Bihagaze bite? Impamvu mbibabwira ukuntu ari intambara y'urugamba, ubu tuvugana mu mwanya makuru ngiye kubabwira, mu makuru nabateguriye, harimo yuko M23 imaze gukatinga icyo twita connection zose zijyanye n'ikibuga cy'indege, ubwirinzi bwose bw'ikibuga cy'indege cya Bujumbura Airport Ndadaye. Byagenze bite? Ndabizanye na operation, murabizi ngende nyirabyo. Ariko kandi muri aya makuru nabateguriye ko abacancuro bose, bamwe mu bacancuro baba bari gukoresha drone n'abakoresha Sukhoi, M23 yamaze kuba ibata mu kajwiga, yabafashe, iri kubabaza kabiri, gatatu na kane na gatanu. Si ibyo gusa kandi, ahangaha ndakubwira ko Neva ari we wagabye Bujumbura cyangwa se wagabye ikibuga cy'indege cya Bujumbura. Ndakubwira kandi muri aya makuru ko Uburundi bwongeye kwakira intwaro karabutaka zivuye mu kihe gihugu. Byose ndaje mbikubwiye muri aka kanya. Izasangwa ntabwo zicaye nazo, murumva ko zitangiye kubakoramo akazi muri aka kanya. Banza umenye uko byateguwe. Hanyuma rero ngiye wagutegura aya makuru, ndetse nkaba ngiye no kuyakugezaho. Nitwa Nelson aka Machine Gun, umutangazaji w'abari iri magazine urekure kuri njye Frontier, ni Commander bitaramamare bine kwamba mpari imbere ku murongo y'urugamba. Nguhaye ikaze, nyita nyirabyo cyangwa se nyite nyiri gatambaro, byose ni ibya imitima myinshi muri comment. Dutangirane n'aya makuru yacu abari iminota mike cyane. Mbaye ikaze. Reka duhate duhere mu by'ukuri kuri kuba gahura ijyanye no gukatinga ama connection y'ikibuga cy'indege cya Bujumbura. Ibi narebe nababwiye ku munsi w'ejo, ibi nayo nabivuze ku munsi w'ejo, ndababwira ati: "Nyamara reka mbabwire, Neva naramuka akoze ikosa, tukamenya ko izi ndege ziri guturuka i Bujumbura, ku kibuga cy'indege cya Bujumbura, araza guhura n'ishyano. Muraza kumva ibintu bidasanzwe, mwumve ibishyashya, mwumve ibara, mubona atangiye kuboroga, atangiye kurira, atangiye kwihisha munsi y'igitanda, atangiye kuguruka gusohoka igihugu, ndetse n'abandi abanyepolitike, abafite abagwizatunga bose baba batangiye gusohoka Bujumbura, batangiye gusohoka Bujumbura, bagenda bakwepa kwepa, bakwepa kwepa, bamwe bakajya mu ntara mu by'ukuri zigize igihugu, abandi bagasohoka mu gihugu." Kubera iki? Anga no kubera Neva igihugu amaze kugishyira mu kangaratete. Ariko nyamara ku munsi w'ejo yongeye kwigaragaza avuga ko adafite plan yo gutera u Rwanda, ariko yakira intwaro. Reka tuze turebe ku bijyanye no gukatinga connection z'ikibuga cy'indege. Amakuru avuga ko izasarangwa nyuma y'uko drone ku munsi w'ejo zavuye hariya zikajya kurasa ubwato bw'abakatolike, ndetse zarangiza zikarasa na buriya bwato bari babacaginze, hanyuma zikarangiza zikabeshya ko ari ubwa M23, ndetse n'iriya Sukhoi ariyo yaje ari agashyinguracumu bakayirasa, moteri ikamanuka irimo kugenda igwirirana, igashwanyagurika. Abagabo bavuze ati: "Ahubwo nimba ari uko nguko bimeze, tugomba gukora igishoboka cyose tugakatinga izi connection, tugakatinga izi connection." Uti gute? Njyago bino muze kubyumva, kandi biraza kuba ari ibintu bizima cyane. Izasarangwa dufashe umwanzuro wo gukura connection z'ikibuga cy'indege cyose cya Bujumbura, kubera ko bamaze kumenya ko izi drone cyangwa se izi drone ziri guparaninga ngo zirimbure abaturage bo mu mujyi wa Uvira. Nizo zonyine zishobora kurimbura abaturage bo mu mujyi wa Uvira, zigateza ikibazo, kuko buriya drone ahantu irashe, Mana nyagasani, irarasa ikanagushyingura. Suko irarasa winzi ikarimbura. Mwagiye mubibona. Buriya ibaze ko ziriya ndege zirasa kurusha za BM21. Iriya ndege irarasa ikarimbura neza neza, kandi ikibi cyayo irasa itunguranye. So, iyo mpamvu uri kubabwira gutyo rero. Ntabwo M23 ishaka izo ntambara n'induru z'uko ibihugu byongera guhaguruka. Murabizi ko muri iyi minsi baratuje. Ibihugu byongera guhaguruka, aka gatego bizashaka kugahagarika, aka gatego kugira ngo barase Bujumbura, barase Uvira, nibarangiza babeshyire M23 ko ari indege zayo za kamikaze cyangwa se drone zayo za kamikaze, bagenda bayibeshyere ko arizo z'ubwiyahuzi zaje kuharasa, nk'uko bari kurasa bakababeshyera. Baravuga ati: "Umuti umwe wonyine ni ugushaka uburyo dukatinga izi connection zo ku kibuga cy'indege. Nitumara kuzikuraho, byose biraba bibaye." Sinzi ibyo kiri muri kucyumva, sinzi ibyo kiri muri kucyumva. Niwo muti wonyine bakoresheje, niyo système nyine bakoresheje kugira ngo bakatinga connection z'ikibuga cy'indege n'umunara wabo bawushyire ku butaka. Ntabwo byabasabye kuri umunara, byaba ngombwa ko bawukuraho, bawushyize hasi ku butaka, umunara utuma uyobora indege hariya. Impamvu ni iyihe? Bari bamaze kumenya ko sibye n'ibyo, Ububirigi bwongeye kuzana izindi ntwaro rutura. Bari bamaze kumenya ko Ububirigi bwongeye kohereza izindi ntwaro. Nicyo gihugu twavugaga ruguru hariya cyohereje izindi ntwaro, cyohereza ahangaha kuri Neva. Nababwiye ngo Ububirigi ntabwo bushakira amahoro kano karere n'aka na gato. Ububirigi ntabwo bushaka amahoro. Ububirigi ntabwo bushakira amahoro aka karere. Ibi ni ibintu mugomba kumenya mukabyicarana. Ububirigi ntabwo bushakira amahoro Neva, ntabwo bushakira amahoro u Rwanda, ntabwo bushakira amahoro yewe ndetse na Kongo ndetse. Ariko kandi icyo gihe nimba bidashakira amahoro ibihugu bitatu ndetse n'ibindi bihugu by'ibituranyi, ntabwo bishakira amahoro. None nimba bashaka guteza intambara y'akarere se, urumva uko byasa kose biraza guteza urwiryane, bize guteza intambara, bize guteza ibibazo bikomeye cyane, bize guteza induru, bize guteza ya ntambara y'akarere, kuko igihugu kimwe kigenda gisaba ikindi ubufasha. Rero urumva ko ni Ububirigi buri gukumya buforosa tu, bukeneye intambara y'akarere, buforosa bukeneye intambara y'akarere. Yo icyo nicyo buri gukora, buri kugumya buforosa, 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 buforosa. Kuguforosa rero niho bari kunyura kuri Neva na Tshisekedi. Tshisekedi asa nkaho yemeye kuba inzira, yararambuye, yabaye ikiraro, batambuka uko babishaka. Neva rero ubu tuvugana we haracyarimo akantu k'agahwa, kubera niyo ngabo chef d'état major batari kumvikana, batari kubihuza. Mu gihe muri Kongo aho wibeshye ukavuga ngo nkwe, ahita kugira ukwita umugambanyi wa M23. Buriya chef d'état major wo muri Kongo yibeshye gato, yahita amubwira ati: "Ubwo nawe uri gukorana na M23." Ibyo byose rero bikaba biri gutuma Neva we, kubera ko wenda hakirimo akantu ko gutinyana, ko gutinyatinyana, bizo twavuga ko bisa nkaho biri bizarre, twavuga ko bisa nkaho biri bizarre, twavuga ko bisa nkaho biri atarabyumva neza. Rero niyo ngabo akomeje kubihwa, niyo mpamvu buriya ririya hwa ngo bashaka kurihandura. Rero ubu tuvugana M23 yafashe umwanzuro wo kugerageza kuba ikuyeho connexion no kuzikatinga, byaba na ngombwa ikabarasa. Ejo umuntu yari yambwiye ikigo cya gisirikare bashaka kurasa. Reka nze nkibabwire, yanakoze cyane. Yarambwiye ikigo cya gisirikare bashaka kurasa. Biriya bigo nanamushimira cyane, nanamushimira cyane, aba yadukurikiye cyane agahita adukorera mu ngata. Ni umuntu w'umugabo cyane, mu bantu b'abagabo mba nabonye ko muhari, mba nabonye ko muhari, muri abantu b'agaciro cyane. Ihe birihe, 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 birihe? Mba nabibonye ko muba muhari mudushyigikiye. Yarambwiye ikigo cya gisirikare cy'u Burundi bashaka kurasa. Ubusasubira ahantu nguyu, ikigo cya gisirikare cy'i Bujumbura Airport cyitwa Camp Kakumba, Kakakumba, Kakakumbu Defense Control Avion. Iyi ngiyi mu by'ukuri ngo niyo airport irimo nicyo kigo cya gisirikare kigwaho indege. Akaba yavuga ati hari indege za gisirikare ahandi hitwa BAB, ubwo Céradil Base Aérienne de Bujumbura. Kiri kumwe n'ikibuga, kiri kumwe n'ikibuga, bivuze ngo biregeranye. Bivuze ngo rero isaha iyo ari yo yose, nongere mbasubiriremo, isaha iyo ari yo yose, isaha iyo ari yo yose, nongere mbisubiremo, isaha iyo ari yo yose mushobora kumva ikibuga cy'indege bagishyize ku butaka cya gisirikare, icyo cya Kakakumbu, Camp Kakumbu, ngo ni Camp Kakumbu, Camp Kakumbu, Camp Bukumbu, ibintu nk'ibyo ngibyo, ibintu nk'ibyo ngibyo. So abagabo rero bavuga ko isa kuko indege intwaro zikirasa ziri hano mu Ngwengwe hejuru kuri kariya gasozi ka mu Ngwengwe. Aba bagabo bagiye bafata ibice biri stratégique, nta mikino bafite, nta mikino n'iyi na mike bafite. Bagiye bafata ibice biri stratégique. Ibyo rero nibyo byonyine bifite ububasha ndetse n'ubushobozi bwo gushyira ku butaka ibi bice byose indani kwa ndani. Amakuru atubwira iki rero? Amakuru atubwira iki? Nta kindi kidasanzwe amakuru atubwira. Aratubwira ko imikino yamaze kujya ku ruhande. Nongere mbisubiremo ngo imikino yamaze kujya ku ruhande, byamaze kuba birangira, isaha yose bari buze kukivugana. Ibi byose biri guterwa rero nuko izasarangwe zamenye ko hari kuza intwaro, hari kuza intwaro. Ububirigi bwamaze kuhageza intwaro, bucyageza intwaro bahita bakupa. Bivuze ngo hari ikibuga cy'indege cya gisirikare. Mu by'ukuri abagabo bavuga ko ngo bongeye gukora connection n'iminara bashyize ku butaka. Kubera iki? Kubera iya Sukhoi na ziriya drone. Ejo nari navuze, ndavuga ati nibaramuka bamenya ahantu drone ziri guturuka, bakamenya ahantu Sukhoi iri guturuka, ati muraza kubona ishyano. None si ibyo nababwiraga? Murabona bitabaye. Ubundi kuki mudakora subscribe? Nyaboneka mbabwira ko nimba ari ubwa mbere uje kubana natwe, nyaboneka kora subscribe cyangwa s'abonner. Nyaboneka kora subscribe cyangwa s'abonner kugira ngo turusheho kugenda duhuza ibintu, bigenda neza cyane tano kwa tano. Biraza kugenda bidufasha, ndetse bidufashe gusobanukirwa n'ibiri kubera ku rugamba. Tuvuye aho rero, reka dusimbukire ku bacancuro bari gukoresha drone ndetse na Sukhoi. Nyuma y'uko iriya Sukhoi bayirashe, hari abacancuro bafashwe. Abacancuro bafashwe ni abacancuro buriya kumbi burya bano bacancuro ntago buriya ngo ikintu cyabazanye cyane ni ugukoresha technique, technology. Izi ndege nizo zabazanye kenshi, nizo bari gukoresha rero bagerageza kubombarida. Nibo batanze amakuru rero y'uburyo plan ihagaze, bamennye ibanga. Yewe ni inkuru ndaza kubikora ukwayo, ariko ho gato cyane mu bimwe mu ibanga bamennye, bamwemennye ibanga ry'uko bahawe order yo kugerageza kubombarida abaturage cyangwa kubombarida Uvira, urumva, kugira ngo byose byitirirwemo 23. Abacancuro rero bababitse, bivuze ngo nabo bashobora guhita babagira igikoresho. Mbibutsa ko izasarambwe zavuze ko umunsi zizafata umucancuro zihita zijya zimubabarira, zizafata umucancuro zizajya zimubika, ngo nta mucancuro uzongera kuva kuri buriya butaka. Bivuze ngo barabahindura ibikoresho, babahindura imashini, noneho aribo bahinduka bajya guhakinga ziriya ndege bendaga gukoresha. Uko niko kuri 100%, 100%, uko niko kuri kabisa. Ubwo mwebwe icyo muza gukora ni ukuza kubana natwe, mugakurikira ibyo twe dukora kugira ngo turusheho kugenda dusobanukirwa byinshi bigiye bitandukanye. Uko byose kose kandi ibintu biraza kugenda bisobanuka, niko kuri. Ibintu biraza kugenda bisobanuka, niko kuri. Ibintu biraza kugenda bisobanuka. So, nuko rero bimeze, ntabwo byoroshye n'aka na gatoya. Urugamba rukomeje kuba urugamba, indani mu rugamba bikomeje kuba bibi cyane. Umucancuro bamucakiye, bamwe babanywesheje nkeri, bamwe babanywesheje nkeri. Hari abacancuro ngo bigize ishyano, babafashe babanywesha nkeri, bakajya bakubitamo bazamura, bakubitamo bazamura, bakubitamo bazamura, babanywesha nkeri, ivumbi iratumuka. Babanywesha nkeri kabisa, babanywesha nkeri babazamura. Abo baba bari kumwe, Abarundi bari babacikanye nabo, bari kubereka inzira zo gucika, nabo babafashe. Abashatse kwigiza ishyano babanywesheje nkeri, babanywesheje nkeri. Urumva rero ntabwo byoroshye n'aka na gato cyane, ariko byose ibi ngibi biri guterwa n'umugabo bita Vincent Ndayishimiye. Ewa narabamara tu. Uko ari gushwana na mugenzi we bapfa kuza kwataka, uko bari gushwana bagundagurana, ni nako biri gukururira ibara cyangwa se ishyano aba bagabo b'indani mu rugamba. No matter what, uko byagenda kose biraza kuba bibi cyane kurushaho, biraza kuba bibi cyane kurushaho, biraza kuba intambara, biraza kuba urugamba, biraza kuba urugamba, biraza kuba ibisazi, biraza kuba induru ku rwego rukomeye cyane, biraza kuba ibisazi, biraza kuba induru ku rwego rukomeye. So ni ibyo rero biri kuba aho ngaho. Hanyuma andi makuru rero, wenda amakuru nari mfite ngo Ububirigi ariko ngo bwazanye intwaro ziremereye cyane, ngo zirasa mu birometero. Ububirigi bwazanye intwaro ziremereye mu birometero, zirasa mu birometero, ngo ziremereye cyane, ngo ku buryo ewana izasaramwa nazo ngo zamenye zikangamo, izasaramwa ngo zamenye zikangamo, bavuga ati zamenya, bavuga ati izi ntwaro niyo mpamvu ngo bahise birukankira nabo kujya gukupa no gukuraho, kugira ngo kuko ngo biravuga ko hari izindi ntwaro zari ziri mu nzira mu zano zimwe ziri kunyurira se. Kandi murambibabwira buri gihe, ziri kunyurira Tanzania, ziri kunyurira Tanzania, zimwe ziri kunyurira Tanzania. Ngahe nguko rero, zimwe ziri kunyurira Tanzania. Bo ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye n'aka na gato cyane. Ubwo urumva nimba izasarambwe zabimenye, ubwo nyine zabimenye, ubwo zabimenye kabisa, ubwo zabimenye, kandi nta n'andi mahitamo ahari, nta n'andi mahitamo, nta n'ikintu bagomba gukora. Reka dusimbuke sasa tujye tugaruke muri Uvira rero. Muri Uvira umuzayenda akomeje guhabwa amabwiriza yo kwiyahura. Uti gute? Muri Uvira umugabo bita Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo yemerera amafaranga menshi Wazalendo, yemerera amafaranga menshi Wazalendo yo kugerageza kugaba igitero kuri M23. Agerageza guha amafaranga menshi Wazalendo ngo bagerageze kurasa badakuraho M23 muri ya misozi yahungiyemo. Ni nako mu rukera rero bagabye igitero muri hano mu gace ka urabona bahungiye Burundi, bari kugerageza bamanuka gake gake, bamanuka gake gake, baza kugaba igitero. Ahangaha kuri hano bavuye za Gatumba hariya, bari kuza binyegeza gake gakeya, bakaza kugaba igitero mu bice hano za Runingu, Rusange, Rubarika gutyo, bagerageza ngo barebe ko bakinjira hariya. Ariko ibintu bari gukorerwa ntabwo bibaho. Basa nk'abari gukorerwa amabara, basa nk'abari gukorerwa amajabu, basa nk'abari kuraswa badakuraho. Wazalendo n'ubundi zagabye igitero. Amakuru avuga ko saa 9 z'ijoro bagabye igitero muri aka gace, ariko ngo rwose uko bari kugenda baza bagaba ibitero, nta n'umwe uri gusubira inyuma. Bose bari guhita baraswa, bagaba igitero baraswa, bagaba igitero baraswa, bagaba igitero baraswa, nta n'umwe uri gusubira inyuma. Wenda inkuru ndaza kubisobanura neza. Dusimbukiye gato cyane muri Makobora. Makobora, bwa busoresore ejo bwagaragaye buri muri Makobora bujya kwatakamo 23, bwose burimo kuraswa, bwose bwatangiye kuraswa. Ngo hari kubamo igitero cyo kuza pa pa pa, bagukata babura, bagukata baburirwa irengero, bagukata baburirwa irengero. Niko kuri 100%, niko kuri 100%. Bari kuza bagukata baburirwa irengero, bagukata baburirwa irengero, ibintu bikaba byamaze kuba shambaride. Ngahe nguko rero nuko bimeze, ntabwo byoroshye n'aka na gato cyane. Ivumbi ryatumutse indani, byakomeye cyane. Ubwo rero abatabara mutabare hakiri kare bitihise, ibintu biraza kuba shambaride. Abatabara mutabare hakiri kare bitihise, ibintu biraza kuba shambaride. Makobora ya mbere, Makobora ya kabiri zayikuyemo ku bushake, iriya iri plus stratégique, kugira ngo bagaruke bakura Kasiya mu nzira ngo ziri kubakurikira, mu gihe Abarundi ndetse n'abacanshuro bo bagiye za Karemi hariya baburiwe irengero, nk'uko nabibabwiye mu masaha yacu ya kare. Si n'ubu ngubu turacyashakisha aho baba baragiye. Niba bagiye kujoininga na 23, aho bagiye ntabwo turahamenya, ariko amakuru turaza kugenda tuyamenya gatanu kuri kagenzi kako, uko bwije n'uko bukeye. Amakuru kugeza kose turaza kugenda tuyamenya uko byagenda kose. Uko niko kuri rero, niko bihagaze. So nibyo rero, dusa n'ababa basubikiye aha amakuru yacu, hanyuma tuza kuba tugaruka mu kanya tubabwira uko ibintu biza kuba bihagaze. Mwakoze cyane, ndabashimiye. Naho mu kanya, bye bye.